y'igihugu Rwanda Amavubi. Murabizi ko mu kwezi kwa gatatu turatangira kampeni yo gushaka icyo kugenda igikombe cya Afurika. Dufite FIFA Series izabera hano Kigali mu Rwanda mu kwezi kwa gatatu. Mu by'ukuri hakenewe umutoza. Ninde mutoza Amavubi akeneye? Umutoza profile, icya mbere agomba kuba ari umuntu nyine uhuye n'intego z'icyo dushaka. Ntekereza ko ari ukujya mu gikombe cya Afurika. Abenshi rero bahitamo gukoresha n'ubundi abantu bafite ubunararibonye ku mugabane wa Afurika, bakoze icyo ngicyo uri kubasaba gukorera u Rwanda. Ariko si ugupfa kuvuga gusa ngo mfashe umutoza, ahubwo unahuza situation yawe urimo, abakinnyi ufite, urwego bariho, n'imikorere y'uwo muntu. Hari igihe ufata umuntu wo kuri niveau ya nyuma ukoresha ibihugu nka za Misiri n'ibindi, akaba atamenyereye gukorera nyine muri aba bakinnyi bari average nk'abacu, ugasanga ntibihuye neza. So, hari abatoza rero bahari. Hari n'uwo twigeze kwanga rwose wadusabye akazi witwa Tom Saintfiet, uramuzi. Ni abatoza baba bamenyereye gukora muri ibi bihugu navuga ngo bitagira abakinnyi benshi b'ibitangaza, ariko akaba ashobora kubabyaza umusaruro akabajyana mu gikombe cya Afurika. So, icyo ni icya mbere, ni ukureba umuntu wabikoze ariko kandi uhuye n'abakinnyi dufite. Ikindi, ntekereza bareba nanone uburyo bamufasha kugira ngo ibyo akeneye abibone. Abatoza benshi bakunze kuvuga ati "Mumpe aba bantu, mumpe aba bantu bamfashe." Ibyo nabyo bagomba kumworohereza. Icya nyuma ni ukugerageza nyine gukosora équipe nationale, surtout mu bijyanye uko bafata abakinnyi, uko abakinnyi bategurwa n'ibindi. Donc ndabizi neza yuko amahirwe yacu ari make cyane nubwo compétition itaratangira, kubera ko ntabwo turi mu beza bahagaze neza muri groupe. Yaba abakinnyi dufite, urwego bariho, abenshi bari no gusaza, batangira bitekereze, abenshi bagiye gukina kampeni ya nyuma. Ariko twagerageje gukora neza, pourquoi pas? N'abandi bagiyeyo, za Tanzania zagiyeyo, za Uganda zari ziriyo. Probably tugize itsinda ryiza turashobora kwikarifiya. Njye ngira ngo ikintu gikeneye ku mutoza w'Amavubi, ibya profile arabivuze rigana. Dufite intego imwe y'uko tuzakina igikombe cya Afurika cya 2027. Cyo mu karere. Cyo mu karere. Abafite mu nshingano guhayaringa umutoza, bamuhayaringe bamuhaye n'ama option yo kumwirukana byoroshye. Mu gihe tuzaba twanariza tubona kujyayo birimo biragorana, nashaka abatoje imikino ibiri Ntibizagorane. Ntibizagorane, muzahite murekura 2027. Uko izi manza Kuko izi match manza dera zizagaruka. Izi manza dera murusha agiye kudushyiramo. Urumva? Ni uko icyo kintu kitigeze kirebwaho. Shyiramo ikintu muri contract kizatuma kumurekura byoroshye. 2027 tuyigire intego. None se igikombe cy'isi kizagaruka nako cya Afurika kizagaruka nyuma y'imyaka 4. Kigiye kujya noneho muri ya myaka 4. Dukeneye noneho kugira ngo iki gikombe tujyeyo, byibuze byongere biboostinga umupira At wacu. least. Rwose turabasabye, ingingo zo kumwirukana zizabe ziri imbere y'izimuha akazi. Nuko dusoje urubuga rw'imikino rwo kuri uyu wa gatatu. Ndagushimiye, Kwizigira. Wakoze cyane, Nigo. Ndagushimiye.